Kataza ndumva umudeho hakurya aho, banza wataza arimbanyije, mpakubise icyumvizo numva umusemburo usumba ibigaburwa. Ibyo numva ni wose, ariko nawe uzi ko udatinzamo. Ndumviza nkumva inkebano ziseka, nkumva ibikombe by'ibibindi birangira, imihe ziburwa, iz'inganda nazo zigaturagurika bikanyizihira. Yewe, cyono ryerurira rwagati mu izi ntusi, urabona batabyina urunyange? Ahubwo twahoze twayobye urwinandagasha. Ariko rero buriya ngira n'impano, uzi ko umuhogo wahoze ugonga nkavuga nti ndaranyoye amarwa ya ntandengana akakubura. Ntiwakubaniye nabi rero, henga urugo turuturuke irwina tururebe ingano, nuko amaso azinduke kubwira ab'imabondo ngo bakenyere kandi baguke, ibindi ntibibareba ni ahacu. Ugira ngo imivure nitadutenguha ntidusigara mu byivugo by'ino muhu? Ahubwo turayikubanga isigare yikomanganya, ibibazo iyo nkubi yahasesekaye igakonoza, maze abahungu twinumire dutura imibi. Niba nazana utwo kurembya ababyeyi natwo tutwahe maze dufumyemo. Reka nitugwa agacuho baducumbikire, ngo ino basasa bugari nta mwaga. Ariko iyo ntuzo mu bijoro irijima bakikanga amahindu, inzugi zigashyirwaho kare, ab'inganda bakikanga uruhira rw'izabo. Njye ndumva batubaniye neza, twabera uko tuzikubura hakeye. Ariko wa mugani si wakuzimaniye yakwima icumbi ko niyo haba muri zeke wahihengeka? Usibye ko wanyiteza ntaruhumuriwe biramugora, kuko mpora ncuranuza. Iyo ngonnye bwo bikanga ko umwami w'ishyamba yarutashye. Ntacyo nkwijeje ngo turare, ariko wenda nabo bazihopforere ku gakatsi. Ubwo hari ibyo turashyira nzira twenda izindi nzira zigana heza. Njye numva twacyama rutare yose tukogoguberuka. Njye numva bagamba ngo barurunga muki, kandi ngo burya ishaka ryaho rinurira kubi. Uravuga urukiga se? Sinduzi, mperutse kuvumbayo mu kwezi gushize. Umva ko bagira ngo iki zaho zimara icyaka, uzi ahantu bakuhira ukikanga uri musengo. Agino ntigagomba ubuzi bwinshi, kujya bageza ubwinshi birinda kugakwedura, niyo mpamvu babonana igituza cy'umunihiro. Umwose waba ufite ikarita iharanga? Njye burya nyoboka kuba iyo bitsika icyaka niyo ari ukunagura amakuza y'inda. Ntakubeshye, nabo banziye ibigwi. Ikarita y'ino nayitoye ku mwaduko w'inganda, iby'amaberuka b'imbuto indyi z'ikibirenge yabihamye. Uruti rw'icumu ry'intana batatu niho rukura inkomoko, aba bamamaye bugike. Cyore genza make, dore Inosenti niwe mugabuzi wa hano, nitumuca muri humye turaba twesheje umuhigo. Ibyo nabyize mu itumba, reka bindamire muki, ndasogongera nzi icumuzi z'ibikange ko ibibindi bibyaye. Narazinyoye nsoma intimbure, intori insaba imbabazi ndaninira, nikuza injogori yo kwa Sebagenzi ubwo bari baraye bahekeye mageza. Narawuvumbye umutobororo n'umutero, ibivuge byo mbyahuranya hubuhubu. Ngeze aho bakonoje nisabira ibivuzo, abumvise ayo marere bakingirana zamavugirije. Ngeze kwa Matabaro bahinda imishyitsi kuko nari mpageze umuhogo ucumbacumba, bandinda n'umusa ngo ntabacyura. Dore ko ari hafi y'aho ruterwa inkingi rero, icyakora iziva hirya y'imihati zo zikaba ndende kurushaho, ngo ingoma zaho kandi zidunda kurusha iz'impara, zigakabirizwa cyane, ariko nzimirabuze. Abambonye bati ugumire, ntingumire nk'ebare. Abona fefetse bo bati buriya muhaye rugari ngo azimire nk'uri mu ibare. Ko karuza ari kaje muhu kamanuka mu nkanka kotsa ukumira umira gakeya, abatakazi baragatinya kubera umwaga ngo kenganywe, nubwo njye nagahangamuye abakenze bakikanga ko ari amazi, maze ni hahandi nkiyitira ruzi. None butabazi ko abagabuzi banyegeye bene ibirori bakaba bashaka kutureba ibitugu, kandi nazangira mu bande z'ibibindi ziri kwivugira, ibicuma nabyo ndabona bitongoka mu ibuga. Ariko wa mugani wawe, abana na ba nyina ko ndora bikomba intoki abandi bakihaganyira uruvuzo, hari igihe ubu ngo hari icyo batatubwiye, dushatse twakwigendera. Yewe, dutege imodoka se ko kwahuranyiza impinga bigoye nka wa mutsima wo kwa Bituganye? Cyangwa ubwo twabyemeje umuhanda tuwuhata amarenge? Oya, turise baducishamo ijisho, dukore kinyamwuga tubemeze. Hega burya turi abakozi bakomeye, nubwo twihemba intama ariyo gasongoro kacu, nyamara turi n'ibishongore by'imaro. Kugira ngo iyo tutaba ibihame se izi tuba twari twazitaramiyeho? Nanjye ntyo, maze ibicuma bagumya kuturenza natwe nibyongera kutugeraho tubibike neza bigume no tubereke ko tutatorejwe rimwe. Ubwo amasaha araza kuba agana mu nkoko yiba impamba tuzahangana na Shyorongi na Buranga. Uvuze iryo yashyugumbwaga kuzamura, reka tubereke umujyi bakeke ko ari twe kanayoge, maze nitugiye ruguru. Aba bazasigare baduperereza. Ndabona bihaye ibyo kuronda bishingiza nk'aho twe tutari abacunguzi. Ubu ntibazi ko tubakiza iz'ababanyi bamba, tukabasigira umurimo wo koza amabesani n'inzuho gusa. Maze ubwo dutsinze iki ngiki, njye ndumva nkigombwa kubagira amaso, nkirorera imivure n'ibibindi mu mbere, ngasubiza umutima mu nda ko nta rubanza tutamaze. Ntituri ibigande. Abindi rega ndabazuye imisego itonze ibicuma ngo bihishuwe bene ingo. Umva muvandi, ntakubeshye, burya wabonaga ninyabije, narehaga ngo ndore icyo batadutangariza, ariko rwose ntaho badukinze bashiriwe. Ahubwo ureke twikure hakiri kare, izo mu murera zizadusanganire mu nzora. Ubu twaba tubaririye neza bakazisasura tuhibereye. Izi zino ubu twamaze kuzigira amateka. Ngaho nitubave mu mwumwe batadukeka amababa bakatugenza runono, dushyike ukwacu. Harabona abonye ari intiganda, ariko ubwo tuza kuba duhata ibirenge umuhanda, twareba ko duca akabando kwa Majyambere ya mirongo y'imodoka itarahagwira. Iyo ni inama ya kigabo rwose. Iriya mpugu tugiye kugenderera rero, kera sogokuru yambwiye ijambo rikinkirigita ngo kuhavumba utavuga urwaho biragutonda, ukabura urugwiro rwose, imva ikagutamaza. Nizere ko wamaze gutyaza ingambwa y'abavumbyi. Aho naheze abandi ni uko umuhogo ujuje inama n'ururimi rwanjemwa. Ndabazi, ndaje ngamba banyumve, indera n'inkangaza zingubwemo neza. Ese mbwira, ko mu nzira zizi no wahoranye umugore n'abana, wamenya irengero ryabo ko ntabaciye iryera? Ubwo bagezeyo kandi imirimo ndimo nayo ni ingandurarugo, barabimenyereye. Erega amaba abandi bankeka njye narayiciye, banza uko nabaye. Apo nanjye narogotwaga. Hogi twigendere, mu mabisi turaza kuyafatira kuri Mukoto, turaba tumaze guhashya imibi nk'itanu, twicokemo tutabuye, maze tuhakakamba abamanyura amazi. Iziriya zo ndazizi, turazimaramo icyumweru cyose. Mbese bazadukundira iryo tabaro ryacu. Kandi koko icyumweru kirakwiriye, cyane ko intofanyi ziducirika incarwatsi zihaba kubi. Maze ubwo bazaba bashimye abashyitsi, natwe ntitukagaye ubushyitsi, tuhitware neza, twizihize amakwe, turatwe mu mihuro, tugabe mu bisibo by'izo ndokoke n'imiryango remezo. Erega burya hari icyo ntakubwiye. Ngira n'izina ryanjye bampimba Mutabazi. Amapipa ndayeza nkabatabara barumbije abanywi, kabone n'abatemeje simbaterana rwose, hapfa kuba hahumuramo akaneke. None ngo izi ngoga duhuje ntizirazahura abo dusanze? Cyo asabaganya, ahubwo inzira ni ndende. Njye nkeragutabara wayimpaye bugicya, iby'imineke sindabimenyera rero, ahubwo umusemburo umpumurira byahebuje. Reka nshingure tugere tubatoze. Ndabazi, iyo bazigeze imbere bahera ku bw'icyuka, amashagaga agacika, bagahogera mu kuryongora, zikabagagana. Ubwo dutamitse uyu muhora rero, ntakubeshye, ndongera kuvuga ari uko nzitegeye. Erega mayi naje gusanga ukarishye mu ngamba, uzi ko mvuga icyerekezo nkabona uhise weruruka iminwa. Ubonye mugezi nawe, mbona uruhanga rushushe neza, sizo nuko bisa. Ngize ngo tugeze aho tugomba gutegera bisi, kandi gurandeke ninyicare mu rubavu, naho ibi bimbuza kuzumva urukarango. Shoferi, urabimvanire mu nzira, njye sinzi iyo biva n'iyo bijya. Icyo nkwangira ni uko umenya icyo ndi gutekereza. Ubu narindi kuvuga ngo duhere kuri izi ziri kwigenza nta gipima, maze tubone ka lisansi kadusunika, none ngo ni uruzi rwo gakama. Kirambura ibiganza duhagarike ikibisi, tumenyeshe ko turenze aha twapfa. Ndahari hareshya uducandwe turancika. Nyabuna inagemo bwangu, dore kirongeye kirahagurutse, cyangwa ubu zinagiye wowe giparabira ndakose. Vana amerwe mu isaho, ibisi bayita gisupuresi, irantegereza, kabone niyo ntaba ntari icyogere. Cyo mpano ni heri, iki kiyoka cyari kinjujubije. Icara aho, ndaje nkugenere. Cyo hame mpicare, nushaka undembe. Nigeze gusogongera utunyamakuru duhuye isoko mu Kivuga cya Munyakazi, haba urwengero rutatse neza. Wenda nimbona udukoma n'udushakashaka tuhamanitse, turabura abatwiganye, inzoka irasubira mu nda, hategurira indera zo mu Buhondogo n'Uburera, Uruhondo ndetse n'Umusanze. Kabone niyo waba unyotewe ucumba umwotsi, ubu feri ya mbere ni imuhoza. Shyira agatima mu nda rero, izi nizo ziraturamira. Nungutse inama. Ubwo tugiye kwizirika umukanda, turamenyesha abo ko bategura indobo, amabesani n'ibigunguru byo kudusukaho, kuko uyu mwotsi ducumba badutindiye twaba umuyonga. Ariko se sinakubwiye ibigwi by'umurera? Si iby'umubwiriza erega yarenze, ntanagucurikaho amabesani, ahubwo azikwinikamo ukamira nkeri. Yabona utangiye kugandara utakirora neza, akaba aribwo agusezerera. Icyakora twebwe kubera umurimo turaba tumufashije, araduhana icumbi ngo hato tutagira izo tuhasiga. Niko se nshuti nk'amaguru, biriya birumbaraye ruguru aha nibyo bigega by'amamera bahora baririmba? Kandi urantamaza aho bukera. Iyi ni Karisimbi na Muhabura ihabura abatanye. None ubwo tuwugeze, gice mu jisho tugisimbuke tudasanga badutanze imihehe ikwiye aya majigo. Eeeeh, ariko urabona kidasa na cya kintazira? Ariko kikirushiriza ubwiza. Nuko ndeba gifite ibigega by'ibingusha neza hariya munsi. Ariko buriya shoferi turagisimbutse ntiyanarabukwa. Burya tubonye kare ko tutari abino. Naho yivuga ruhumbagegera utankura umutima muhu. Gusa biriya bigega ubona si intariro, birimo ibivuta iki kibisi gikogota uko kitujugutana mu majya yacu. Ahubwo twikubure kitaba kijunditse n'abagiye iyo tugannye, bakaba bari budufate ku nda tugeze. Ese ko ndeba baduhanze amaso ubudakura aho, ntibaduketse ko batangiye no kuryana inzara? Humura, bariya bareke, ni ubwa mbere babonye intwari zigenda buzima. Buriya barumva badutumira iwabo nabo, nuko babona dufite ikindi cyerekezo. Njye nkunze abino niba Yorodani izagomerewe twe. Ese ubundi ko numva wabize mbere kundusha, yewe uri cyitatire cya kiniga amazi ndagukenze. Umfasha, burya nibwo ukintahura. Ngenda urutsitsimura rwa muhorobye, nkaba umwambaro w'iz'ibisubi n'akamara amasenge. Kera ntaragura imbago nari umusogongezi, kandi abapimyi benshi ngo nabateraga ishaba. Ntundebe gutya. Eeeh, ubwo tumara iminsi ino rero, ukore mu muhogo wibwira abapimyi bino. Ni wenda bagukodesha untume ku bawe mbamenyeshe ivanjiri nziza ko bashimye uziza imisa, maze bakore ibirori ko wabonye ihahiro ga. Uwo mukoro wundekere ndawuzi, ayo ni amararo yanjye iyo nakamye ikimasa. Ariko izi tugiye kuvumba nzizeye nk'uko nizera umuhogo wanjye. Aho ni ubuhoro rero. Njye ndi mugutuzi guruguru. Abandi hafi bakanyongera n'izo bisengereraga ngo bakomeze biyumvire iyo njyana. Mutabazi ko nruzi batubonye bakigira hejuru. Uri ni rwa rubanza wambwiraga abacamanza twe tuje kumara. Ndabona batwikanze nk'abafite akagunguru kamwe. Komeza, ibi byubahiro batugombye turabikwiye, kandi watanye mu myanya yo ku ruhembe ndabazi twateguriwe. Kandi koko niba ari ingunguru imwe baduhe tuyinyweshe, ibyo kudahira mu bicuma ntitubishima. Ese uriya ni umukwe basukiye mu ivere? Yewe, iyi minywere nta cyizere itanga. Imiramizo yo imeze neza, ndabona boherejeho kutubaza. Ino turahaca ingando, numva bajujura bo gutuma ingata. Ubanza buri wese bamugeneye intango. Reka ahubwo nsimbuke mbateruze byihute. Aveyo utansebye. Ntubona ko twitegeye abakwe? Yakabanga inkorokoro ziri inyuma ziri kuri serivisi. Ahubwo se ko ndora igisharagati tugisigaranyemo n'abakwe ni ubuhoro? Vuga gahoro tutahati baba. Bariya bose ubonye bagiye kuturorera, kandi gabanya kubyinisha ibirenge dore ko wizihirwa mbere. Ibi bikwe baduteretse ko bimbuza kwirorera ababindi neza ra? Ahubwo igize intebe inyuma mbona uko nkikira iki cyanjye, kandi musheri zibona aho zihagama ntufanye izura nirwarize. Yeee, niko sha, ko nkuye rimwe kagahita gakonoka, ubona ko bari bashyizemo ra? Uramenye dore turi imbere y'abakwe, nta n'agakombe ngo udahire. Mu gihe batarakuhira rero, wowe unyura utwo tuvuzo nta kundi, cyangwa uhaguruka uvuga inka n'ubusanzwe birakurengera. Umva wowe musangiza w'amagambo, natwe nimudusangiza icyo kunywerega, dore mubongerewe twibagiranye. Ese ubwo koko urugero ngo kamera zose bazitunga ino? Ubwo utsinze mu binyobwa rero, guma hamwe ujye mu ngamba n'ibiribwa. Byose se cyuko ndora ntonoye, uzi ko wagira ngo ntawe wari wabatubwiye? Higama niganishe mu bikari nk'uwinanura, ndore niba ibigega byabo biradutinze ino. Nsiga mbe mburana n'uru ntucakirana n'inkuru nziza umvuganira. Ntusanga ari mbi urabempishe ndabyibwira. Ese ko mbona umvunduriramo ikijisho, ayo inkuru nzanye iragusiga amahorora? Ubwo uje iminkanyari yuzuye uruhanga nta nkuru irimo, birasa naho mu bikari boza ibirahuri n'amabakure. Yaza ati wabimenye. None se tumuhetse mu kimuvandi? Wicaye twumve sinyatire y'uyu musangiza w'amagambo, wenda baduha n'umurimo tukabaturira amajerekani cyangwa amagaziye, maze wenda tukagenda tubyiranguza. Umurimo nk'uwo rwose sinkumenyereye, ni ukwandavura, sinkubeshye. Guma hamwe rero, ubuzinda yica umujyi. Twagiye kera ko ubusa, ariko uyu munsi w'isi iratwota tu. Mpise nkumbura ubugoyi, ngewe nkumva narara mbutashye. Bujijwe nuko ubupfura ari mu nda. Ceceka gato. Nigeze kumva ko hari Ababirigi bujuje uruganda ruhindura Burera na Ruhondo urwagwa. Burya za nkorokoro zagiye gucomekaho impomberega. Ibyo se wabyumvise he? Ndimo ndabirota. Izo nzozi zawe ko numva nzizera, ariko niyo yawe usanzwe unazikabye. Uramenye rero hatagira ukwerekeza ku gisasiro tugashyirwayo, izo nzuzi zigatemba n'ibigwari bikadutobera. Ariko ko wagira ngo ntunze, wagira ngo iyo ndaririye amaso arafatana. Kusanya amakuru y'aho imihereko iherereye, ahubwo nkwereke bano batazagira ngo baturushe amayeri. Ntuvuze ubusa nyamara. Cunga abantu kandi uyakusanye bucece. Aba bose ureba bacunze ko babasezerera. Nawe nuyabona uze tuyagamane kandi twigunge turere nk'ay'ingona, nyamara abasore turyamanye ivanjiri imbere igihe.